ukunda kureba filime nyarwanda waba ukunda kureba filime nziza kandi zifite amashusho ajyanye n'igihe nyarukira kuri Benediction TV wirebere Mupenzi Series Mupenzi Series filime nziza kandi itanga ubutumwa kuri buri wese iyi filime ntukwiye kuyicikwa jya kuri YouTube ushake channel yitwa Benediction TV maze ukore subscriber uryoherwe na filime nziza tukugezaho Yes, reka twongere tubashimire kandi tubaha ikaze bakunzi ba Kigali Radio News. Ndagusuza kandi nkakwifuriza amahoro ndetse n'imigisha bikomoka ku Mana. Niba rero ari ubwa mbere dukurikiye, reka umunsi wa video kore subscribe kugira ngo amakuru ndetse na gahunda zose zibanda ku myidagaduro Kigali Radio News igende bagezaho zikomeze kubageraho. Dore ko rero twibanda cyane rero ku nkuru ndetse n'ibiganiro zibanda ku myidagaduro yabo yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Ndetse n'andi makuru ashyushye abari kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye gusa kuri uyu mwanya rero nkuko mugiye kugenda mubibona murabona ko ni couple nziza Ishimwe Clement ndetse na Butera Knowless ni urugo rero rw'ibyamamare ni urugo rero tugiye kugarukaho tukubwire byinshi ku mibanire yabo nyuma yuko bamaze imyaka igera kuri ne babana ndetse tunakubwire byinshi utamenye ku mibanire yabo ndetse n'ibibera mu rugo rwabo rero hari ku cyumweru ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa Kanama mu mwaka wa 2010 na gatandatu nibwo rero Ishimwe Clement usanzwe atunganya umuziki yambikanye impeta n'umukunzi we Knowless Butera mu bukwe bwari bwitezwe na benshi bukaba bwarabereye rero mu karere ka Bugesera I Nyamata kuri Golden Trip bakaba rero bamaze rero kuri ubu ngubu kubyara abana b'abakobwa babiri bamaranye rero imyaka irenga ine babana muri iyi nkuru rero yacu tugiye kugaruka ku mibanire yabo mu rugo rwabo ndetse tunababwire imibanire yabo udakunze kumenya ndetse udakunze no kujya hanze inkuru yo tugikoze dushingiye mu kiganiro Samedi de Tante cyatambutse kuri Radio Rwanda kuwa gatandatu ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa Nzeri mu mwaka wa 2019 nubwa mbere rero aba bombi bari bahuriye mu kiganiro bagarutse ku buryo bamenyanye uko baje guhuza bagatangira guteretana ndetse nuko babanye nyuma yo kurushinga Knowless rero yatangiye atangaza ko yamenye Clement kera kuko bize hamwe gukorana rero byo ngo byatangiye ubwo uyu muhanzikazi yasabaga Clement wari ufite studio ko yamukorera indirimbo kuri iyo nshuro rero batangiye ngaje ko bitagenze neza kuko Knowless yishe gahunda bituma byo basubika gahunda y'indirimbo bendaga gukora ngo Clement rero wari warakaye ku nshuro ya mbere yongeye gusabwa na Knowless ko bakora indirimbo ku nshuro ya kabiri aribwo bakoze indirimbo yitwa sinzakwibagirwa indirimbo ya Butera Knowless yakunzwe n'abatari bake muri iki kiganiro Clement yatangaje ko habuze gato ngo byose bihagarare nyuma yuko Butera Knowless yari amaze kwica gahunda ya mbere ibyo rero kumusinyisha muri kina ibyo kumusinyisha muri kina music rero yatangaje ko byatewe nuko yari yujuje ibisabwa umuhanzi wese iyi nzu ifasha ndetse inasinyisha kandi ko ibyakurikiho byerekana ko atibeshye Knowless rero nkwibutse ko yinjiye muri kina music hari mu mwaka wa 2011 Clement rero avuga ko impamvu yamusinyishije yagize ati yari yujuje ibisabwa kuba ari umuntu ufite impano ikinyabupfura ndetse azi n'icyo ashaka Clement rero abajijwe igihe cya mbere yibuka yabonye Knowless Butera yagize ati twiga mu mashuri yisumbuye kuko twize hamwe muri iki kiganiro Knowless yahishuye ko batangiye gukundana byeruye mu mwaka wa 2012 Abajijwe rero icyabaye kugira ngo nyuma y'umwaka umwe wari umuhanzi mu nzu ifasha abahanzi ahinduke umukunzi Clement yagize ati nta kidasanzwe turi abantu nk'abandi basore bose n'abakobwa bose uko bigenda niko natwe byagenze igihe kigeze umuhungu n'umukobwa batangira kwiyumvanamo bagafata icyemezo bagakundana bakarushinga rero nta kidasanzwe rero twese tubizi hari igihe mu rukundo bitagenda neza ibyo wateganyaga ntaba ariko bigenda ibyo umuntu ashaka ntibikunde Clement yabajijwe niba rero atarigeze na rimwe ashaka guhagarika urukundo rwe na Butera Knowless agira ati icyo gitekerezo nicyo gitekerezo tutigeze tugarukaho hari abandi bagize igitekerezo cyo kubihagarika batari twe hari abandi rero bagiye bagira ibi bitekerezo ntibahirwe reka mbagirire ibanga
hari abantu rero batajya bishima abatajya bumva ko abandi bajya bishimana ariko twe ntabyabaye yahaye sobanuye rero ko hari abantu batari bishimiye ko bakundana ndetse ko banabana kuba rero bakorana nk'abashakanye Knowless yatangaje ko rero byamufashije cyane aha rero yashimangiye ko nta kintu cyiza nko gukorana n'umuntu w'inshuti yawe magara mu gusubiza rero ibintu bitatu yungutse aho yakundaniye n'uyu Clement yagize ati kugira aho mbarizwa byazamuye iterambere ryanjye mu muziki ku buryo bwihuse ikindi rero byarankujije cyane Knowless rero abajijwe niba nta na rimwe ubuzima bw'urugo bumura bubangamira akazi ke bitewe n'uko akorana n'umugabo we maze yasubije agira ati nta na rimwe bishobora kubangamira akazi kanjye hari igihe rero kimwe cy'umuryango hari n'ikindi gihe cy'akazi akazi ni akazi hanyuma ubuzima bwite ni ubuzima bwite ibi rero nibyo yasubije ashimangira ko kubakorana na Clement cyangwa se kuba umugabo we bakorana mu kazi ke ka buri munsi bidashobora kugira icyo bizangiza mu kazi akora ku muziki we Clement rero atangaje ko hari igihe ashyira igitsure ku mugore we cyane cyane iyo bari mu kazi akagira iyo agira ibyo atari gukora neza Clement rero yagize ati iki nicyo cyica ibintu niba umuntu yishe gahunda nta mpamvu yo gushaka irindi zina ryabyo no kwica gahunda yaba uwo mubana cyangwa uwo mutabana kwica gahunda ni ukuyica kandi rero ikibigira byiza ngo nta cyabigira cyiza kubera ko ari uwo mubana Knowless rero yahise avugira muri Clemati njyewe hari igihe birenga ahubwo rimwe na rimwe nkamubwira nti ariko njye mba mbona unkanira cyane mu kumusubiza rero umugabo we yagize ati wenda wasanga ari uko ari ukubitekereza hari n'izindi nta zindi mpuhwe nashyiramo ariko akazi ni akazi kereka rero udusezereye cyangwa twe tukagusezerera aho ngaho twahurira aho ngaho nta handi twahurira akazi ni akazi nta zindi gahunda zishobora gusimbura akazi muri make rero nuko nguko butera Knowless ndetse na Ishimwe Clement babanye hanyuma y'imyaka ine bemeranyije kubana nk'umugabo n'umugore mu birori bakoze rero mu mwaka wa 2016 kuri ubu ngubu rero Butera Knowless ni umuhanzi kazi uherutse gusohora album ye nshyashya yise Inzora album iriho indirimbo 11 ndetse na album yagiye akorana n'abahanzi batandukanye yaba bo muri Kina Music ndetse n'abandi yaba bo muri Uganda ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye na album rero kuri ubu ngubu iri kwishimirwa n'abantu batari turi ko yanayishuye ko iyi ndirimbo cyangwa se muri ya album harimo indirimbo Ishimwe Clement nawe yagiye aririmbamo cyangwa yagiye ashyiramo amajwi yiwe akaba ari album rero yasohoye muri uku kwezi kwa gatandatu ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo yayishyize hanze ikaba rero iri ku ma platform atandukanye nka Amazon irahari ndetse n'ahandi hatandukanye hacururizwa indirimbo twabifuriza rero gukomeza kurambana twifuriza Butera Knowless iterambere rihamye mu muziki we ndetse no kugenda akomeza gukora ibikorwa bikamuhira ndetse bikagira n'umugisha nkwibutse ko rero Butera Knowless aherutse guhabwa igihembo gikomeye na Isango Star icy'umuhanzi wakoze cyane ndetse akanishimirwa n'abatari bake reka rero ngushimire nkwibutse ko iyi ni Kigali News niyo soko y'amakuru yibanda cyane ku myidagaduro abari kugenda avugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose kora subscribe rero kugira ngo dukomeze tugende tubana muri izo gahunda tugenda tubagezaho amahoro y'Imana atahe mu ngo zanyu ndetse Imana ihimigisha ibikorwa byose mwerekejeho amaboko turabakunda cyane. Thank you.